Yirukanwe ngo ariko kubogama arabogama se yakoze uyu munsi kuwa kabiri reka ko mubonye ahangagira ngo abantu bamubonye kuri YouTube niko kare izi message reka ntiyarakwiye kugira icyo zivugaho reka ndamufasha mukanya urahamubera ndahamubera mukanya ndaza kubaho ubutumwa ko tutabigaruka hose twagiye ibintu byawe byo kuvuga ngo inyama zizaribwa ejo ntabwo tubirimo ngira ngo bashobora kuba bajya bumva nyine tubiganira hano muri blage bakagira ngo turabikomeje reka mbakurire inzira ku murima Ricard is here to stay sibyo ntibisobanutse Ricard ari hano kuhaguma arahari cyane ni umunyamakuru wacu dukunda twemera cyane arahari cyane cyane ubu none ejo nazo mbimubwira ugiye kureba coefficient amahirwe menshi y'abazatinda hano ushobora gusanga ari muri top 5 rwose mu b'imbere cyane noneho kubera byabaye brage sinzi uwo byabayeho bambwiye sinzi imana igimfasha rwose gusaza hari ibyo nibagirwa ariko habaye ibibazo nk'ibi umwuka mubi nk'uyu wa Ricard nese byagenze nese umwuka mubi wabaye n'ubuhe ngiye ntago nasobanukiwe oya hari ibintu bimwe abantu bakwiye kumva nuko iyi radiyo ifite ubuyobozi kandi ifite nuko ikorana n'abandi bayobozi sibyo nta muyobozi w'ikipe n'umwe ufite ikibazo kuri SKFM iyo ariyo yose hano uhereye kuri aperire ukamanuka ukageza ku ya nyuma nta kibazo dufite kandi nta n'undi muyobozi w'ikipe iyo ariyo yose utanga umurongo w'ibivugirwa hano ntawe iyi radiyo ifite ubuyobozi nibwo butanga umurongo w'ibivugirwa hano kandi utabyishimiye nawe hari umurongo bicamo ibyo bisobanuke rwose nta naho binduru abatukana abavuga abasakuza nta mwanya wabo dufite tugifite turahuze tubwira abantu amakuru uwo mwanya ntawe ugihari bavuge igihari ni kimwe mubo bazaho umurongo w'ibivugwa hano ntiharimo abo bavuga abo birwa basakuza hano ntibizakunda bawutanga ahandi batanga ayo mabwiriza batukane bakora ibyo bashaka nta mwanya dufite wabyo ntabwo hano bazatanga umurongo w'ibyo bashaka ko bivugwa Ricard yapampa yagira ibyo biramureba nabo bavuga bafite abo bapampa sibyo bafite abo babereye abapampe ntabwo rero umuntu afite uburenganzira bwo gutegeka uwa pampa umunsi yishe amabwiriza y'umwuga hano amabwiriza y'umwuga akayica hari uburyo bizabazwa yaba mu buyobozi bwa hano cyangwa n'izindi nzego zishinzwe kubaza abanyamakuru ibitagenze neza naho ubundi andi magambo ibindi byose ni ibyabo bapampe n'abo bapampa nyine nabo ubwo bafite ibyabo ariko nta murongo bazatanga hano ibyo bibe clear rwose ntabwo tuzasubira mu matiku yabo dufite ibiturangaje dufite ibiduhugije ariko amabwiriza hano ntibizakunda wakwishimira ibyo twavuze ni byiza kubyishimira cyangwa ntubyishimire ni uburenganzira bwawe kutwumva no kutatwumva abafana ba peri ni bakuru ni abagabo bazi ubwenge ni abagore bazi ubwenge uzabangamirwa n'igitekerezo cyavugiwe aha azihangane nta bantu bahora bumva ibintu kimwe ubwo ni uburenganzira bwacu nka radiyo no gufata umurongo w'imikorere yacu turabizi neza ko mubidukundira niyo mpamvu rwose mudukurikira muri benshi naho ibindi ni amatiku ni inyungu zabo baba barwana nazo kandi ntazo tuzabangamira rwose bihangane bahumure ni nayo mpamvu mu bikorwa byabo badutumira kandi kudutumira nabyo biba ikibazo ntabwo twagira ikibazo ngo tubure ubutumire sinabonye no kugaragara kwa Karenzi byateje ikibazo ra bagiye gutanga igihembo byabaye ikibazo nabyo indoro zaravuze Karenzi yaratumiwe indoro zaravuze ariko Karenzi nakwiriye gutumirwa bagiye gutanga igihembo nyiri radiyo uretse na hariya uba mu mupira wo mu Rwanda mu buzima bwa buri munsi noneho mbabwire naratumiwe hariya
bukeye natumiwe ahandi harenze hariya, n'ejo nzatumirwa ahandi harenze hariya, kuko nta kibazo na kimwe mfitanye n'umuntu uwo ari we wese. Abo byihangayikishije barara badasinziriye ngo urabona yahuye n'umuyobozi, buriya umugati wacu uragiye, bashyira umutima hamwe. Ndi umunyamakuru, ufite radiyo impugije cyane, ntago rwose mfite umwanya, nta kazi kabo nzakoraho, ntago ngakeneye, nta umwanya urimo, batuze bashyira umutima hamwe. Karenzi yagarutse muri APR turapfuye, nta kibazo mfite, ntago nkeneye APR, nta kazi nkeneye muri APR, nta kintu na kimwe nkeneye muri APR, nta mugati wabo nzatwara, nibashyira umutima hamwe twikorera akazi. Message kwiremerera akakumva ko bagiye muri APR kugira ngo uyu munsi ufite igitangazamakuru, yabura gute kubona n'umuyobozi? Ubundi naho bigo byacitse turapfuye. Ukibona Karenzi wa kera, Karenzi uyu munsi afite igitangazamakuru, yabura gute kubona n'umuyobozi muri iki gihugu? None se ubu sinzongera kunyuraho abayobozi banyuze kugira ngo ubuzima budahagarara, ko ikibazo nuko niyo uhagaranye nabo nabwo bibi bibazo, ko duhorana, niyo uhagaranye nabo ngo byabaye ikibazo, ko duhorana, ifoto bati aha, ko duhorana, ubwo bizagenda bite? Ku Murindi nari muri VIP, mu Ntare naratumiwe, tanga n'igihembo, bukeye nari ahandi, Kazungu arahazi, hariho harakomeye, ahandi natumiwe, n'ejo nzaba ndahandi. Abantu bashyira umutima hamwe rwose, jewe nta kibazo. Oya biyakira, nta kindi kintu kwiyakira. Nasaba ngo ndasaba kuba ndi hano. Reka nta hantu ndajya batantumiye. Ubwo rero cyetse niba ari icyaha kugutumira se, kuntumira sinzi, babarebeho, ariko ibyo ni uburenganzira bwabo, ubwo bafite ibibahangayikishije n'ibyo batekereza, ariko nabyo igihe kizagera cyabyo. Icyo mbwira abantu ni kimwe, uyu murongo wa SKFM nta cyawuhindura. Rikari n'abandi banyamakuru ba hano, nta wundi ubaha umurongo uretse ubuyobozi bw'iyi radiyo. Ibyo bavuga kugeza ubu nta urabarega, nta kibazo na kimwe kirabaho. Ubyishimiye abyishimire, utabyishimiye abyihanganire. Ntabwo abantu bose we have to agree to disagree, niko bavuga. Mugomba kwemera kudahuza ku bitekerezo ku kintu. Niba umuntu mudahuje, si itegeko ko muhuza, emera ko nawe ubuse ejo ibyo avuga musanze ari byo. Uyu munsi tumuciriyeho iteka ngo yakrititse abakinnyi, ejo ugasanga koko ntibashoboye, arakubwira ati round ya kabiri nibayenga, si wowe waba uri wasanga waramurenganya. Kandi igihe ikipe yabagiye mu matsinda, yavuze ko batagera mu matsinda, ibyo ni ibisanzwe. Ariko ibyo yavuze n'ibibabyo, ariko Kare, hari umuntu warimiye hitaka gake Rikari nka wa munsi avuga ati ndabizi neza match ya Rayon na Mukura izasubirwamo Butare, muri uko yasaga. Abareyo baranditse baravuga bati Rikari ibi n'ibi byarangiye bite Kazo? Yagiye match isubira, uzi ku munota wageze, uzi intambara yabaye. Ngo Rikari ari bitavugwa, wenda reka mbivuge. Giye navuze ko mbere ya byose bagitombora igikombe cy'amahoro nshaka Rayon Sport na APR ku mukino wa nyuma, uzatwara igikombe, ibyo ntibindeba. Kubera iki nabivugaga, niyo mahirwe y'uko ikipe zombi zizasohoka. N'uyu munsi mfite icyifuzo kivuga ngo Rayon Sport na APR zikwiriye gusohoka imyaka 5 ikurikiranye arizo zisohoka. Yese njya kumenya ngo uwagiye muri Champions League ninde, ni nazo zifite ubushobozi, kuko nicyo kizaza mu mupira wacu. Biro yo ngo APR asokanye na Polisi, ejo asokanye na AS Kigali, zose zatsindiwe rimwe zatashye, ntacyo byongera umupira wacu. Icyo gisobanuke rero, icyo giye imbaraga rero buriya mupira wa Tanzania ni Simba nanga gupingana kwabo, ninde uzataha kare. Icyo gituma ziyubaka cyane, Tanzania kabyungukiramo. Rayon Sport na APR zisohotse imyaka 5. Nabonye mode y'ibyo byabaye ngombwa kwifata video, aravuga abafana bamatatse bikomeye, arashaka kumva baravuze ati bivuga ubusa, kuko ibyo uvuga ngo washoye miliyari 87 z'amashiringi umaze imyaka 4 nta gikombe utwara, bimaze iki? Kuko mbere yarabanje aravuga ngo nitwihangane, ibi nk'ibi bibaho kubinyuramo, bati ubivuga buri mwaka. Baramwataka amagambo menshi, ejo rero yifata video. N'uyu munsi n'umuriro abafana ba Simba bavuze ati ntukwiriye kuvuga ceceka, ahubwo batera umwisikoro uraho ngaho. Ariko arakubwira ati ubucuruzi akicura uraba ngabo ngimyitozo ngibiki ngo iki ngo nganga peri ngigomba kureka abafana. Ninde mufana wa peri wagutumye wowe nguse kuyivugira? Ninde mufana wa peri wagutumye nguse kuvuga ngo imyitozo? Abafana ba peri barishimye, aperi zigiye zafungurira kugira ngo abafana bayo bajye ku myitozo. Aperi ntago igurisha imyitozo, ntago ari nka Rayon. Rayon Sport abantu bose bajye ku myitozo barishyura.
yaba ari 1000 cyangwa magana angahe barishyura bakinjira. APR ntago yishyuza imyitozo my friend. Buri kipe igira gahunda yayo. Ibyo rero kuza kuvuga ngo rere nta mufana wa APR n'umwe yagutaki. Kandi ibingibi reka nongere mbabwire bafana ba APR namwe reka mbabwize ukuri. Nimuzirirwe mwiha kubona impyisi ngo muyitiranye n'intama. Buriya ngiye byarambabaje. Ejo bundi bakora ibirori barangize batumira abantu b'abareyo bamwe na bamwe babahe ngo bajye gutanga ibikombe. Abantu barivugiye ngo mu ikipe twanga ku isi twanga ikipe ya Rayon Sport. Aba bafana bo bajya kwigura, mwe murajya kwigura muri iguriki. Biriya bintu nabitekerejeho mbona bifite tena. Umuntu wateguye biriya bintu nawe byo mu ntare ashobore kuba harimo icyo bita inikauda. Ko biriya bintu nabyo ni ibintu byo kubanza gushungura umuntu akayungurura karere. Abantu barirwa bapinga fande barirwa bagira gute urazana fande ukajya kumuhuza n'abareyo. Biriya bintu ngiye narabibonye binci intege. Ntago ari ukubabeshya biriya bintu byanci intege. Abafana bo mu ntare biriya bintu bagomba ngiye simbyumva biriya bintu. Uburyo bashobora gutegura ibintu nka biriya gute? Simbizi niba niwamenya wenda naho niba hakirimo ibisigisigi byaba abapampe bagiye kuko burya nta hantu hajya habura nyine uruntu. Ngaho ni mu batumire n'umwongere mu batumire. Ko mu batumire bakaza bakababomagura ku maradiyo. Bakaza bakababomagura bakabashyira hari. Ubwo muzatangira ngo ngwa. Bikange mbabwira, ngiye narababwiye nta kintu uzaza nsiga ibintu byose nzaza mbikira ku murongo. Igihe cyose umuntu akwanga atagukunda, umuntu arabikubwiye. Arakubwira ati ngewe mu ikipe nkunda Reyo n'umutima wanjye wose. Ati mu ikipe nanga urunuka, nanga ikipe ya APR. Wowe urongera uramutumiye ngo wakoze ibirori ngo ngwime. Urwo rukundo n'urwaheye. Aho ni hutinyira rero. Ariko nanjye narababwiye ni igihe cyose nzaba nkihumeka. Igihe cyose nzaba nta muntu uzaza gushamburiya APR ngo mwihorere. Aba bantu bafana ba APR muzabimenye nta rundi rukundo. Niba umuntu ajya hari agatangira gushamburiya ikipe kuva ku wa mbere kugeza ku wundi wa mbere nta kiza. Mwarangiza ngo mugiye gutumira. Ibihembo se murimo muhemba ni ibiki? Bwana Deo Afande Deo General komerezaho funga nta tabi rizongera kunywerwa ku myitozo ya APR. Nta maguru y'inkoka azongera kuririrwa hariya. Nta byayi nta teka we zizongera kuva hariya. Ibyo byajyanye n'abapampe. Ibyo mubyumve mubishyire mu matwi. Nta munyamakuru uzongera kugaruka muri APR hariya ngaje gufata ijambo no kujya inama. Never. Nta munyamakuru uzongera gucaracaramo hariya ngaje kwifotoza no kurya amafoto no kugira gute ku maselfie. Ntawe. Nta mupampe uzongera kuzamo hariya. Aho mwatugeze turahazi. Aho mwageze abafana turahazi. Ibi rero nimushaka muze mwandagaza ikipe muvuga iki ntago bizakunda. Ntago uzaza nguze kwandagaza ikipe ngo umuntu ngo ugere gutya kumva kwihorera. Kama nani ntidushobora kuzicara ngo duceceke. Iyi timu ikipe ongea unayoongea, fanya unayoyafanya, lakini kwenye timu ya APR subutu. Hari ikipe nyinshi genda uzivuga izo ngizo. Gicumbi yazamutse mujye muri za Gicumbi muzivuge. Zirahari za Rayon Sport mujye muri Rayon Sport muyicambuwe dore ko yagatoye mugende muyubukure muyigira gutya. Kiyovira hariya mugende muyubike mugira gutya muyubukure. Barahari ba generali bashaka kugarukana bande. President nawe ari aho ngaho ugenda gahunga kongera kagaruka gutya mugende muyikijya muyubike mujye mu zindi kipe muzubike. Ariko kwenye timu ya APR uwe makini.